Umuhanda Kinoko Mubuga Nyabitare ureshya na kilometero zisaga 9, ushamikiye ku muhanda wa Gicuba Janja, ugahura n'uwa Musanze Vunga Nyabikenke Muhanga. Abaturage bo mu gace unyuzemo bavuga ko kwangirika kwawo kwari kwarabahejeje mu bwigunge, bakaba bishimiye ko watangiye gukorwa. Mbonye amashanyarazi n'umuhanda guraje. Urabona umuhanda ugana gutyo, mu gihe twanyuraga mu kayira gutya, wahigamira n'umuntu akagutera igitugu hariya, ukagwa hariya. Paul Kagame ari ku buyobozi, naravuze ni buri kimwe cyose tuzashaka azakiduha kubera imbaraga afite n'ubushobozi, ntaboranura. We ayoboye Abanyarwanda bose. Navaga i Gatone nkagera i Mugunga ku 3000 bya moto. Ubu nigumara gukorwa, umumotari azanzanira 1000. Ningera hariya, niba hari akantu ngiye kugura hariya ku Mubuga nk'akajani Gatonde, business iroroha. Ariko mu gihe tutabonaga umuhanda, business yatugoraga, n'umumotari akavuga ati: "Sindabatwara." Hari ibikorwa inaha byadindiraga kubera ko nta muhanda twari dufite, ariko ubu ni ukuvuga ngo dufite icyizere cy'ejo hazaza kuko ubuzima bugiye guhinduka. No kuva aha ngaha ujya i Musanze birahita byoroha. Turishimye, turi mu nyungu, turashima nyine ubuyobozi bwatuzirikanye, cyane cyane Perezida wa Repubulika. Ndetse kandi noneho hagati aho urareba nka ambulance y'ibitaro bya Gatonde na Janja, kugira ngo ishobore kuzana umurwayi uvuye hano hirya i Rusoro byari ikibazo, ntabwo byashobokaga, zagarukiraga Kinoko. Umuhanda Kinoko Mubuga Nyabitare umaze ibyumweru 2 utangiye gukorwa. Ubu imirimo myinshi iri gukorwa n'imashini zirimo kuwagura. Gusa mu baturage 300 biteganyijwe ko bazahabwamo akazi, abagera kuri 25 batangiye imirimo. Twabonye akazi. Ngewe ndifuza ko nanjye, kubera ko nzaba mbonye umuhanda, nazagura nk'igare, cyangwa se nabasha kubona ubushobozi nkongeraho, nkaba nashaka uburyo nabona ka moto, nanjye nkiteza imbere. Ubu ndatangira amafaranga ngiye gukura muri uyu muhanda nizigamire, nzaguramo imashini ndode. Nari narayabuze, nari narabuze akazi, narabuze n'igishoro. Umuyobozi w'akarere ka Gakenke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, Niyonsenga Aimé François, avuga ko umuhanda Kinoko Mubuga Nyabitare uzuzura nyuma y'amezi 13. Hariya hantu tunahafite ubukungu bw'amabuye y'urugarika, akaba ari amabuye akunzwe cyane muri gahunda ya Made in Rwanda. Twari dukeneye rero kuri uriya muhanda ukorwa kugira ngo ubwo buhahirane n'ibyo bikorwa bihari, ikawa ihari, kugira ngo ishobore kugera ku isoko. Mu masezerano dufitanye na rwiyemezamirimo ukora umuhanda ni uko umuhanda ugomba kuzurira amezi 13, ni umwaka urengaho ukwezi kumwe. Murumvikana ni igihe gitoya ku buryo abaturage icyo bawutezeho koko kizakoreshwa. Biteganijwe ko umuhanda Kinoko Mubuga Nyabitare uzuzura utwaye miliyari 1 na miliyoni zisaga gato 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Patience Ishimwe mu karere ka Gakenke.